Mwiriwe neza bakunzi ba Randas&M. Murasuzwa na andi bugingo. Nkuko mutumenyereye mu biganiro bitandukanye twagiranye dutangira twatangiye tureba inyubako y'umuntu, umuntu mu bice bimugize. Ubu rero tumaze kugera ku rwego rw'uko binyuze abatwandikiye kuri WhatsApp araba genda batuganiriza duhuye ndetse hari n'ibitekerezo tugenda twakira mu buryo bwose bunyuranye twatekereje ko twagira ku rundi rwego ibiganiro twagiranaga bikafata urundi rwego Randas&M nka channel itangiye kwaguka ndetse yanakiriwe ku buryo abakurikizi n'abayikurikira abafite abamaze gukora subscribe bose nabagenda babisharinga bimaze kugaragara ko mwakoze akazi gakomeye niyo mpamvu umwanya mwaduhaye natwe tuwubashye uyu munsi tuje kubatangariza zimwe muri gahunda cyashya tubazaniye zigomba kwiyongeraho nyuma y'ibiganiro twagiranaga Randas&M timu yose twamaze kureba dusanga hagomba kubaho ikiganiro cyitwa Cyera Kawe. Cyera Kawe ni ikiganiro kizaba kiri intergeneration aho umuntu wese dutekereza ko afite a story to tell cyangwa urwenya cyangwa inkuru yavuga ariko itari kure cyane y'ibintu yabayemo. Ntago dukeneye wenda ibyo kutubwira ibyo wumvise utubwire ntago tuzababaza filime zari zigezweho mu gihe cyanyu kuko hariho n'ababayeho filime zitaragera hano turi mu Rwanda ahubwo tuzababaza ubuzima uko bwari bumeze mu gihe cyanyu ariko tuzigira imbereho gato kuko dukeneye kumva wowe na Sogokuru harimo iki kibahuza hari umunota umwe wigeze ugirana na Sogokuru uwo munota umuntu yagiranye na Sogokuru uzaba umunota w'ingenzi ashobora gusangiza abakurikira n'abakunzi ba Randas&M umunota wagiranye na Sogokuru ni ikintu cy'ingenzi ndetse wakwishimira no gusangiza n'abandi kuko turabizi neza ko turi ahantu harimo bamwe bagize ayo mahirwe yo kuba baraganire na basogokuru ariko hari n'abatarayagize atari uko babyanze ahubwo kuko batababonye ngo baganire nabo rero binyuze muri Randas&M muri iyi gahunda programu yitwa Cyera Kawe buri muntu wese azagira uruhare ariko tukeneye cyane abasaza kuko hari ibintu byinshi mu bihe twanyuzemo inahanga kwandika ni ibintu bitoroshye ku buryo hari ibyo ushaka ntubibone ahantu honyine dusigaje kuba twabibonera ni mu basaza hariho ibyo abasaza n'abakecuru bakoraga kugira ngo batunge amagara mazima izo ni story zimwe tuzagirirwa amahirwe yo gukurikirana mu ibi biganiro ese mwe mwabigenzaga mute iyo mwarwaraga mwivuzaga mute iyo mwabaga mwumva mwacitse intege mu buzima ni iki cyabagaruragamo intege ese muri mwebwe umuntu w'intwari yabaga ari umuntu bayeho gute ibyo ni ibintu tuzarushaho kugenda tuganira ariko nanone siho honyine muri ibyo ngibyo hazaba harimo n'akantu kuko buri muntu wese azasabwa kugereranya igihe cye icyase n'icyasekuru kugira ngo turebe igihe kizaza uko kizamera nitumara kureba mu icyo gihe kizaza dushobora kwibaza ngo niki twahindura ko turi kubona ko wenda impinduka zigenda ziba zitameze neza niki twahindura kugira ngo impinduka zizabe uko tuzishaka zizaye ziri mu murongo mwiza aha ngaha muri Randas&M abakurikiye ibiganiro murabyibuka twemera neza yuko icyo ukoze kigira ingaruka none ndetse n'ejo hazaza igikorwa ukoze uyu munsi ni igikorwa kitarangiye ahubwo uragitangije ugitangije mu binyejana bizakurikiraho uriho cyangwa utariho
urakoze wowe uvuze ngo uragiye ariko abazavuka bazavukira muri bya bindi wasize aha rero dushobora kuzabonamo uko twanoza ibyo dukora uko twategura ejo hazaza kugira ngo ntago ubumenyi budangirira mu muntu umwe ntago ubumenyi bw'igihe kimwe nta kamaro bumaze muri Randa S&M twizera neza yuko nta bumenyi bw'igihe kimwe ubumenyi bw'umunsi umwe ubumenyi bw'imyaka umuntu umwe amara ntago bwagira uruhare mu kubaka ikinyejana cyangwa ikinyagihumbi ahubwo ubumenyi burenga burenga generation ubwo ngubwo bushora kugira uruhare mu gutegura izindi generation generation imwe ntago yagira ubumenyi buhagije mu gutegura generation izayikurikira aho rero niho tubona ko muri Cyera Kawe buri muntu wese azisanga ndetse tukaba ari ahantu tubasha kuzabonera ubumenyi buhagije ndetse amakuru atandukanye yaho twe tutageze nyamara burya uko turutana niko dufite nibyo turushanya ibyo turushanya iyo tubyungikanye ni havukamo ikintu gikomeye gishobora gutegura ejo gishobora kubaka igihugu gikomeye umuryango ukomeye ndetse n'isi izira bimwe mu byo abantu babona bibabangamira aha rero nicyo twari turiho tubasobanurira ko umuntu agomba kureba akamenya ngo igihe cyawe icyaso n'icyasogokuru n'icyasogokuruza nibihe bitandukanye kubera ko bitandukanye ugomba kumenya ngo ese uri murahindura uva mu bibi ujya mu byiza cyangwa uri gufata ibyo bari bafite byiza ukabijugunya ugatangira kuzana ibindi bishya utazi niba bizaba byiza cyangwa ngo bibe bibi aha tuzamera nk'abari kwirebera muri miruware twongere tuzindukire turebe tugire aho tuganisha niba araho wenda abasore inkumi ndetse n'ababyiruka basa n'abari gutambikira ni umwanya mwiza wo kugira ngo turebe tumenye ngo iyi nzira turimo harabayiharuye nta kintu byamara kuza wowe ugasenya ibintu ukubaka iby'umwana wawe nawe azaza agasenya kugira ngo wowe ibyo wubaka bitazasenywa n'umwana wawe nuko nawe ugira uruhare mu kubaka mu gukomereza ku rufatiro umubyeyi wawe yasizeho ibyiza byabo ubikomeze muri uko kubikomeza uri gutegura ejo hazaza heza buri muntu wese azagira umwanya w'uko ashobora kugira uko ashingiye uko yabonye ejo hahise akaba yakwerekana ishusho afite y'ejo hazaza akagaragaza n'icyo abona cyazamugeza kuri ya shusho abona muri we akavuga umusanzu akeneye ku bantu abantu mvuga n'abari kumva ikiganiro n'abakurikiranda S&M mutari kumwe hari ibyo bakeneyeho bishobora kunganira umugambi ndetse n'intego y'igihe kirekire ufite nk'uko nabo bagukeneye rero muri icyo ngicyo niho hazabaho guhanahana ibitekerezo turebe koko twunganirane usange hari umusanzu runaka afite undi nawe uwafite tuze dushyigikire cyakiza ubona tugufashe kubona ya shusho y'ejo hazaza nzizi kurimo ibe yakirwa mu bikorwa ibe yagaragara muri Cyera Kawe yonyine ahubwo hari programu zitandukanye ari igihe bizangombwa ko dufata abantu baze batuganirire muri kariyeri zitandukanye bagiye barimo ahangaha niba bamwe mu buhinzi tugereraniriza ubuhinzi bwa none n'ubwejo hashize avuge umusanzu abona yatanga ashingiye ku bumenyi afite tuzareba abo muri spirituality ushingiye ku mwuka ubona wa none utekereza uwugereranije n'uwejo hashize uyu munsi abantu babayeho bate bari mu mwuka umeze ute ese bari kujya heza cyangwa bari kujya habi bafite umwuka ukomeye bafite ibitekerezo bikomeye si wonyine tuzareba n'abatekereza abameze nk'abacurabwenge uyu munsi bamwe babita abafilozofe ariko dushobora kuza tukareba ibi bitekerezo by'uyu munsi n'ibitekerezo byabanje twakwita yuko ari ibitekerezo mbyeyi ibyahanze igihugu ibyahanze aho ukorera ibyahanze aho ibi bitekerezo bihura bite
niba bari baragize uruhare mu guhanga aho wisanze wowe uri gutegurira ute aho uri muragana ibyo ni bimwe mu byo duteganya ariko muri Randa&M duhamya yuko buri muntu wese arisanga kuko tubizi neza ko buri wese afite inkuru yo kuvuga uhawe ikaze rero uze ukure nago dukeneye ko ufata ibyo wabayemo ngo bibatize kugira ngo bijyane n'iby'iki gihe ubwo tubikeneye uko biri kugira ngo nibiba na ngombwa tuzajya dukoresha imyaka uri kubivugiramo ngo ni kuva mu iki kinyejana ukagera mu iki cyangwa kuva uyu mwaka kugera mu uyu hagati y'uyu mwaka n'uyu nguyu wibisha kubibatiza ngo bisanishe n'ibya none bivuga uko biri tubikeneye uko biri aha ngaha twemera ko umuntu aje ukwari tubasha kubona ukuri ariko iyo umuntu ashatse guhindura akagaragara nk'uwisanisha ukuri kurabura reka rero tuba abantu bo gusigasira ukuri tuba abantu bo guhererezanya ukuri ukuri gutambuke kube muri kuve mu kiragano kimwe kujye mu kindi kiragano generation imwe ihereza indi ukuri tumenye ngo nayahe mateka yabaye maha ngaha muri generation yashize kiri kiragano cyari kihariye kubihe kugira ngo hategurwe ikindi kiragano buri kiragano cyose twemera ko gifite ibyo kihariye nkaranda SNDM turakubwira ngo zana n'uwo musaza wawe tuzarushaho kumuganiriza ariko tumufasha nta mpamvu yo kugira ngo abasaza bicwe n'irungu turahari kugira ngo tubafashe bafite ibintu byinshi bafite ibyo babonye bafite ibyo banyuzemo bashobora kuba bagira igihe cyo kwibuka ariko bakabyibuka bonyine tubikeneye ibyagira uruhare mu kubaka ibitekerezo bikomeye byo gukomeza abandi bantu byo gutegura umuntu w'ejo hazaza uzabukomeye mu bitekerezo ibyo nibyo turarikiye buri muntu wese nibyo bizatangirwa ahangaha ndetse ntitwabura gushimira buri muntu wese ugira uruhare mu kugira ngo shene yacu irusheho gutera imbere kandi icyo twababwira buri wese arisanga hano kuri Randa&M inkuru yawe izakirwa kandi itunganywe ishyikirizwa abakunzi twizera neza yuko abadukurikira ari abantu babasha gufata ibitekerezo bakabibona nk'ibitekerezo babigiranzure babishyire ku munzani wibimira bunguri bunguri ahubwo bishyire ku munzani ibyo ubasha kuba wagira icyo ukoresha ubikoresha aha tuzareba duhereye ku mwaduko w'amadini duhereye ku buryo ababayeho mbere y'amadini harimo abagize amahirwe yo kubaho mu bihe byombi akaba yarabayeho mbere y'uko amadini agera hano akaba mu gihe cy'amadini ndetse akaba n'ubundi agikomeje n'uyu munsi abo bantu bahawe ikaze by'umwihariko nizeye ko buri muntu wese afite amatsiko yo kumva umuntu nk'uwo yo kubona umuntu nk'uwo yo kumva inkuru yiwe ese yabayeho ate niba atarasengaga mu gitondo nk'uko nzinduka nsenga yabagaho ate ese biriya bitangaza twumva Ruganzu yakoraga byakozwe bite n'uwuhe mutima wari umurimo niyihe mbaraga bimushobozaga iyo mbaraga uyu munsi yagiye he ibyo bintu byose tugende tubireba ntago ari icyo cyonyine ahubwo turaza turebe aba bantu baje niba yaraje azanye idini bamwohereje ahantu hiswe ngo hari hateye ubwoba ahantu hateye ubwoba none yahahinduye umujyi we yari afite umutima wari umeze ute dufite ibyo bitekerezo by'impande zose ku buryo twumva nka Randa&M umwanya ni uwanyu ndetse murahishiwe twizere ko bizabaryohera kandi tubashishikarize mukomeze turabizi hari abantu batabasha kubona utekereza kuganira n'umusaza akabona biri bumusabe gutega indege biri bugira gute turangire turamukogereraho tumuganirize kandi inkuru yiwe nawe irakugeraho ibi bintu byaroroshye turi kumwe n'umukunzi wanyu inshuti yanyu kandi ubakunda ubahoza ku mutima andi bugingo turabakunda.